amahoro ya Yesu abane nawe muvandimwe. Ndakunezerewe cyane kandi ndagusuhuje muri kano kanya, kandi ngo ayikaze mu cyigisho cyacu cy'uyu munsi, ubwo dukomeje insanganyamatsiko yacu itubwira ngo intwari mu kwizera. Tukaba tugeze ku munsi wa munani, ubwo tugiye kuganira ku ntwari ya munani mu kwizera yitwa Mose. Uri kumwe na Tuyisenge Elade. Dusenge. Imana yacu nziza, Imana y'imbabazi nyinshi, Imana rukundo rutagerwa, tugushimiye cyane urukundo wakunze umuntu, byatumye wishishura umwana wawe ukunda, aramanuka abaho imibereho igoye, ariko ari kugira ngo adushyikire. Tugushimiye cyane ko ijuru ryose ryakoze ibishoboka byose ngo umuntu akire, wahabwa icyubahiro. Kandi n'uyu munsi Mwuka w'Imana ari ku murimo utangaje, aho yifuza kutwigisha uburyo twacika Satani. Turakwemereye ngo binyuze muri iki cyigisho twumve ijwi ryawe rihabura imitima yacu. Turagusabye Mwami ngo muri kano kanya Mwuka w'Imana aganze kandi yigarurire imitima yacu. Tubisabiye ubuntu mu izina rya Yesu. Amen. Nk'uko mbikubwiye, dukomeje ya nsanganyamatsiko yacu itubwira ngo intwari mu kwizera. Tugeze rero ku munsi wa munani, aho tugiye kuganira ku ntwari ya munani yitwa Mose. Turasoma mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaheburayo igice cya 11. Turasoma duhereye ku murongo wa 23 turageza ku murongo wa 29. Haranzwe ngo kwizera niko kwatumye Mose ahishwa n'ababyeyi be amezi 3 amaze kuvuka, kuko babonye ako kana ko ari keza, ntibatinye itegeko ry'umwami. Kwizera niko kwatumye Mose ubwo yari amaze gukura yanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo, ahubwo agahitamo kurengananywa n'ubwoko bw'Imana, abirutisha kumara umwanya yishimira ibinezeza by'ibyaha, kuko yatekereje yuko gutukwa muhora Kristo ari ubutunzi buruta ubw'Abanyegiputa babize bwose, kuko yatumbiraga ingororano azagororerwa. Kwizera niko kwatumye yava muri Egiputa natinya umujinya w'umwami, kuko yihanganye nk'ureba itaboneka. Kwizera niko kwatumye arima Pasika no kuminjagira amaraso kugira ngo urimbure abana b'imfura atabakoraho. Kwizera niko kwatumye baca mu nyanja itukura nk'abaca ku musozi, Abanyegiputa nabo babigerageje bararengerwa. Muvandimwe, ndagira ngo dufate akanya tuganire kuri iyi ntwari yo kwizera, intwari yitwa Mose. Uyu Mose wanditswe mu rutonde rw'intwari mu gitabo mu rwandiko Pawulo yandikiye Abaheburayo 11. Tuzirikane ko twabonye ko nubwo turi gusoma izi ntwari turi kuzigiraho kugira ngo natwe duhinduke intwari mu kwizera, cyane ko twabonye ko bikwiriye yuko tubona haboneka urundi rutonde rw'intwari mu kwizera z'uyu munsi. Intwari zirimo ba Aburahamu ba None, ba Isaka ba None, ba Enoki ba None, ba Abeli ba None, kandi uwo nta wundi ni wowe nanjye. Rero binyuze mu kwizera ijambo ry'Imana no kwemerera Umwuka Wera, byakunda ko uyu munsi twaboneka mu rutonde rw'intwari z'uyu munsi. Ndagira ngo cyane ubwo tugiye gutekereza kuri Mose, twite cyane kuri aba banditsi babiri. Umwanditsi wa mbere witwa Robert Rogers yaranditse aragira ati, ukwizera kwanjye ntikwigeze gukuraho uburibwe, ahubwo kwanyujije mu buribwe. Kwizera Imana ntibyangabanyirije cyangwa ngo biburizemo agahinda, ahubwo byatumye nshobora kukihanganira. Uyu ni Robert Rogers. Ndasubiramo, ukwizera kwanjye ntikwigeze gukuraho uburibwe, ahubwo kwanyujije mu buribwe. Kwizera Imana ntibyangabanyirije cyangwa ngo biburizemo agahinda, ahubwo byatumye nshobora kukihanganira. Tugiye gufata igihe dutekereze kuri Mose. Mose, umugabo wo kwizera, intwari mu kwizera, yahuye n'uburibwe, ariko nubwo arafite kwizera, ukwizera ntabwo kwigeze kumukuriraho uburibwe, ahubwo icyo kwamukoreye kwatumye anyura mu buribwe kandi aranesha. Kandi ikindi, ukwizera ntabwo kwigeze kuburizamo agahinda, ahubwo icyo byamushoboje byatumye ashobora kubyihanganira. Undi mwanditsi witwa Charles H. Spurgeon yaravuze ngo ubwoba bwacu ntibuburizamo imibabaro y'ejo, ahubwo buburizamo imbaraga za none. Ubwoba bwacu ntibuburizamo imibabaro y'ejo, ahubwo buburizamo imbaraga za none.
turaza kumureba umugabo witwa Mose. Hari aho yari bugere akagira ubwoba, kandi ubwo bwoba nta kindi bwari kumumarira, bwari kumukuramo imbaraga z'ako kanya. Ntabwo rero bwari kuburizamo imibabaro yari bukurikireho ku munsi wari bukurikireho, ahubwo bwari gutuma n'imbaraga yari afite azibura. Ndagira ngo rero munyemerere nse nubabwira gato, umuntu witwa Mose yari muntu ki? Mose yavukiye i Gosheni. Abanditsi bamwe batandukanye hari abavuga ko yavutse mu mwaka w'icya 1992 mbere ya Kristo, abandi bakavuga ko yavutse mu cya 391, noneho apfira ahantu hitwa ku musozi wa Nebo, Mount Nebo. Hari abavuga ko yapfuye mu cya 272 mbere ya Kristo, abandi bakavuga ko yapfuye mu cya 271. Noneho umugore witwaga Zipora, ababyeyi be, papa we yari Amuramu, mama we yitwaga Yokebedi, ariko akaba asa n'uwagiraga ababyeyi babiri baba mama. Hari undi mama witwa umukobwa wa Farawo, ariko uwo nguwo n'uwa mwadopse cyane ko tuza kubibona. Rero hari abafitanye amasano ya bugufi na Mose. Hari uzwi cyane witwa Miriam nka mushiki we, ndetse hakaboneka Aroni, bakoranye umurimo mu buryo bukomeye. Rero Mose yabyaye abana babiri, umwe yitwaga Gershomu, undi akiyitwa Eliezeri. Uyu Eliezeri tuzi kumutandukanya n'umwana wa Aroni witwaga Eleyazari. Rero yabyaye abo bana babiri, Gershomu n'undi witwa Eliezeri. Mose rero iyo dusomye Bibiliya, iyo dusomye mu gutegeko kwa kabiri igice cya 34 umurongo wa 7, hatubwira yuko Mose yapfuye amaze imyaka 120. Iyo wenda yaba incamake y'umuntu witwa Mose. Reka noneho kugira ngo tuze kumva neza ubutwari bwa Mose, dufate ubuzima bwa Mose tubugabanyemo ibika bitatu. Buri gika ariko kiraza kuba kigizwe n'imyaka 40, cyane ko tubonye ko yaramye imyaka 120. Igika cya mbere cya Mose tugihera kuva ku ivuka rye kugera amaze kuba umuntu mukuru, ariko by'umwihariko igihe yari ari kwa Farawo. Icyo gihe yamaze yaragize icyo gihe cyamaze imyaka 40. Igika cya kabiri ni igika cyo tubona Yosefu anono Mose ava mu Egiputa ajya i Midiyani ahunga. Icyo gika nacyo cyamaze imyaka 40. Igika cya nyuma cyo cya gatatu ni igika tubona Mose noneho akora urugendo ava mu Egiputa ajyana ubwoko bw'Imana i Kanani. Icyo gika nacyo cyamaze imyaka 40. Ibi bika byose uko ari bitatu byamaze imyaka 120, ari nawe myaka umuntu witwa Mose yamaze. Ndagira ngo rero duhere kuri stage 1 cyangwa se ku gika cya mbere. Ku gika cya mbere aho tubona Mose avuka, ubwo kuva ku ivuka rye tugakomeza tukagira nibura igihe Mose yari amaze kuba mukuru, tumubona ari kwa Farawo. Ndagira ngo rero ibi bye tubitekereze mo tuhigiremo ibintu bikomeye cyane. Ndagira ngo dutangire ikintu cya mbere tugomba kwigira kuri iki gika cya mbere. Ndagira ngo tucyumve, ikintu cya mbere tugomba kuhigira ni ukwizera n'uburezi bwa Yokebedi. Iki kintu ndagira ngo mukiteho, ukwizera n'uburezi bwa Yokebedi. Turasoma igitabo cyo kuva igice cya kabiri, turahasanga amagambo meza. Turahera ku murongo wa mbere. Mose aravuka, umukobwa wa Farawo aramurera. Hano ni nyuma yuko hari haratanzwe itegeko ry'uko nihazajya havuka umwana w'umuhungu bazajya bamuhotora. Turasoma noneho Mose aravuka, umugabo wo mu muryango wa Lewi aragenda arongora umukobwa wa Lewi. Uwo mugore asama inda abyara umuhungu, maze abonye ko ari umwana mwiza amuhisha amezi atatu. Ananiwe guhora amuhisha, amubohera akato gapfundikiye mu ntamyi, agasiga ibumba n'ubushishi, ashyiramo uwo mwana agashyira mu rufunzo ngo ku nkombe y'uruzi. Mushiki we aramwitarura ngo amenye ikiri bumubeho. Umukobwa wa Farawo
amanurwa no kwiyuhagira mu ruzi, abajabe bagendagenda ku nkombe y'uruzi, abona ka kato mu rufunzo, atuma umuja we kukazana. Agapfundu yabonamo uwo mwana, umwana ararira. Aramubabarira ati, uyu ni umwana w'Abaheburayo. Mushiki we abaza umukobwa Farawo ati, sinajya se kukuzanira umurera wo mu Baheburayo kazi ngo amukurerere? Umukobwa wa Farawo aramusubiza ati, nuko genda umunzanire. Umukobwa aragenda ahamagara nyina w'uwo mwana. Umukobwa wa Farawo aramubwira ati, jyana uyu mwana umunderere, nzaguhemba. Uwo mugore ajyana uwo mwana aramurera. Umwana arakura, amushyira umukobwa wa Farawo, ahinduka umwana we, amwita Mose ati, nuko namukuye mu mazi. Ndagira ngo tugire ibintu byinshi twigira kuri aya magambo. Ndagira ngo ubwire ko turi muri stage 1 cyangwa se turi mu gika cya mbere, aho tubona tugiye kwigira ku gihe cyo kuvuka, kuva ku kuvuka kwa Mose kugera igihe cyose yamaze agize imyaka 40, noneho ari kwa Farawo. Ndagira ngo twigire kuri uyu mubyeyi. Uyu mubyeyi tumwigiraho kwizera gutangaje. Uyu mubyeyi si ubwa mbere yari abonye abana bapfa, abana b'abahungu barapfaga, ariko kwizera, Bibiliya yatubwiye ngo kwizera, twasomye mu Baheburayo 11, amagambo atubwiye ngo kwizera niko kwatumye Mose ahishwa n'ababyeyi be amezi 3 amaze kuvuka, kuko babonye ako kana ko ari keza, ntibatinye itegeko ry'umwami. Ndagira ngo iki kintu tucyumve, kwizera niko kwatumye uyu mubyeyi Yokebedi, ubwo yabonye umwana, si ubwa mbere Abaheburayo bari babyaye abana beza, ariko kwizera kwatumye Yokebedi areba uwo mwana amubonamo umucunguzi wa Isirayeli. Bari bamaze igihe kirekire bari mu buretwa, kandi hari hari isezerano ry'uko Imana izabagenderera. Nuko Yokebedi arebye uwo mwana, abona ntakwiye gupfa, abona akwiye kubaho, maze kuko yari atuje cyane, ijwi ry'Imana abasha kuryumvira mu byiyumviro bye, yumva ko umwana akwiye kumuhesha, maze ibitekerezo bye biraza birema ikintu gikomeye, ahitamo kujya kumuhisha. Amisha muri buriya buryo dusomye muri Bibiliya, amujyana hafi hafi y'aho umukobwa wa Farawo yajyaga yuhagirira, ni ku ruzi rwa Nili. Nuko ikintu gikomeye tubona Imana yacu iratangaje. Vanimwe, njya nibuka uburyo abantu benshi bagiye bahura n'ingorane mu ivuka ryabo. Hari bamwe inda zabo bagerageje kuzikuramo, abandi bagerageza kubahotora bakivuka, abandi bagerageza kubica mu bihinja, ariko Imana yacu idasanzwe, Imana yacu y'urukundo irabarinda. Uburinzi bw'Imana ntibusanzwe, uburinzi bw'Imana buratangaje. Hari benshi barwaye indwara z'ibikati igihe bari bakiri bato, ariko Imana irabarinda. Yankunda cyane umugambi w'Imana ku bugingo bwanjye, yanezezwa cyane n'umugambi w'Imana ku bantu. Imana yari ifitiye umugambi mwiza umuntu witwa Mose, Imana yari ifitiye misiyo umuntu witwa Mose. Nuko abicanyi Imana irababuza ntibamwica. Icyo gitangaza cyakorewe Mose gihwanye n'igitangaza cyakorewe Yesu Kristo ubwe. Muri icyo gihe abana habaye jenoside yo kwica abana b'abahungu, ariko ijambo ry'Imana ryari ryarahanuye ko uwitwa Yesu azaba umucunguzi w'ubwoko bw'Imana. Maze uburyo Imana yarokoye Mose ni nako yarokoye Yesu, maze Yesu abaho, igihe kiragera akora umurimo we kandi awurangiza neza. Uburinzi bw'Imana nibwo bwarinze Mose. Mose turamubona umukobwa wa Farawo agiye kuvuma, amina agiye koga, biza kurangira abonye uwo mwana, abagaragu baramumwereka, maze agira impuhwe, yabonye ko ari umuheburayo ariko ntiyamwica. Bavandimwe, nubwo hari igihe kigera ukabona ukagira ngo abantu bose barapfuye, ukagira ngo imitima nama yabo yarapfuye, ariko ndagira ngo ubwire yuko no mu Egiputa habonetse umukobwa ugira impuhwe. Ndakubwira yuko Imana yigiye yifitiye abantu ahantu hatandukanye. Hamwe watekereza ko hari ubugome, ushobora kwabonera urukundo, ahubwo ikinyuranye n'iki, aho watekereza ko habona urukundo n'ubugwaneza ukahabonera kaga. Rero Farawo
yabyaye umwana watumye Mose amugiriraho umugisha, Yokebeda amugiriraho umugisha, kandi Abisirayeli bose bamugiriraho umugisha, natwe uyu munsi tumugiriraho umugisha. Nuko Bibiliya itubwiye ngo Miriyamu yari hafi aho mushiki wa Mose ari kureba akurikiranira hafi bwari ubwenge budasanzwe, kuko nuko kwizera kwa Yokebedi kwatumye abigenza atyo, kandi Imana ikorana nawe imuha umugisha. Birangira Yokebedi ahawe akazi ko kurera umwana yibyariye, ariko noneho ntamurere gusa, akamurera ahembwa. Haleluya! Kuko yavuze ngo munderere nzaguhemba. Nuko atangira akazi ko kurera Mose. Turasoma mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi, n'igitabo tugomba kwitaho cyane muri iyi minsi y'imperuka, kuko iyo dusomye mu gitabo cyitwa Reporter Evangeliste ku rupapuro rw'142, batubwira iby'iki gitabo bavuga ngo igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi Daniyeli n'ibyahishuwe, intambara ikomeye n'ingenzi cyane muri iki gihe kuruta ibindi bihe, bigomba gukwirakwizwa mu buryo bwagutse, kuko kuri byerekana kuzahumura amaso menshi y'impumyi. Niyo mpamvu rero mfasha akanya kugira ngo ngire amagambo make ndi bugusomere muri iki gitabo. Nyandiko zera zagaragaje ko tugomba kukitaho muri iki gihe giheruka. Reka dusome ku rupapuro rw'126, twambukire no hakurya tugeze ku gika cya kabiri cy'urupapuro rw'127, twumve amagambo ahari. Ndi kukubwira kwizera n'uburezi bwa Yokebedi. Imana yari yarumvise amasengesho y'uwo mubyeyi, ashima cyane, maze ahera ko atangira inshingano y'amahoro n'umunezero yo kwigishiriza umwana w'Imana. Yari azi yuko bidatinze yagombaga kumuha nyina w'ibwami, akabaho mu buryo bumwerekeza kure y'Imana. Agerageza kumushyiramo ibitekerezo byimbitse byo kubaha Imana no gukunda ukuri n'ubutabera. Amwereka ubugoryi n'icyaha byo gusenga ibigirwamana, kandi amwigisha akiri muto kwicisha bugufi no gusenga Imana nzima. Yo yonyine ishobora kumwumva kandi ikamufasha uko ayitakiye kose. Ndagira ngo mukubwire, uyu mubyeyi turamwigiraho ikintu gikomeye cyane. Mose yari umuntu uzajya kwigira mu mashuri akomeye, kuko yari umwana yagombaga kuba umwuzukuru wa Farawo, yagombaga kuba ibwami, kandi yagombaga kwigira ibintu bikomeye. Rero yarabonye amahirwe yo kumwigisha Imana. Reka mbabwire, umwana biramenyerewe ko iyo tubyaye abana igihe kiragera tukabajyana mu ishuri, tukabajyana nursery, tukabajyana primary gukomeza. Noneho Yokebedi yagize amahirwe yo gufata Mose akigishwa muri garidiyene y'Imana, aho umwarimu wigishaga muri iyo garidiyene y'Imana yari umuntu witwa Yokebedi. Ndakwibutsa yuko yamwigishije imyaka 12, ubwo mu yandi magambo yamwigishije muri gardienne, amwigisha no muri primaire. Haleluya! Kandi ndagira ngo nkubwire yuko ibintu wigiye muri primaire, ibintu wigiye muri gardienne, ibyo bintu nibyo bikurema, nibyo bishapinga, nibyo biguha isura y'umuntu uzaba we mu minsi iri imbere. Rero iyo Kebedi yagize amahirwe yo gukora muri gardienne no muri primaire y'Imana, yigishiriza Mose Imana. Reka twumve, agumana uwo muhungu igihe cyose ashoboye, ariko yagombaga kumutanga amaze imyaka 12 y'amavuko. Bamukura mu kazu gaciriritse k'iwabo, bamujyana ibwami, bamushyira umukobwa wa Farawo ahinduka umwana we. Nyamara nubwo yari kwa Farawo, ibyo yigishijwe na nyina ntiyabyibagiwe, byari ngo abimukingire ubwibone. Ubuhemu n'ububi byari byeze mu byakorwaga by'agahebuza ibwami. Imibereho yose Mose yagize n'inshingano ikomeye yujuje ari umuyobozi wa Isirayeli bihamya yuko nyina yakoze umurimo ukomeye. Nta murimo wundi wangana n'uwo. Umubyeyi agira uruhare rwo gukuza ibitekerezo n'imico, adateganiriza igihe gito gusa, ahubwo iteka ryose. Atera imbuto izakura kandi ikera, ikera ibyiza cyangwa ibibi. Ntashushanya ikintu cy'uburanga ku mwenda cyangwa ku kibaza mu ibuye ry'agaciro, ahubwo ni ugushyira ishusho y'Imana mu mutima w'umuntu. Ibyo umuntu yize akiri muto ntibimuvamo mu mibereho ye yose. Twahawe abana kugira ngo tubigishe, atari nk'abazaragwa intebe z'ubwami bw'isi, ahubwo nk'abami bazategekera Imana ibihe bidashira. Haleluya! Uyu turamubona ni Yokebedi, ari gukora ikintu gikomeye muri Mose, ari gukorera Imana umurimo. Mubyeyi, ndagira ngo ngutere umwete, umenye yuko uyu murimo wakozwe na Yokebedi.
ugakorwa n'umubyeyi wabyaye Daniyeli, ugakorwa n'umubyeyi wabyaye Yesu, ugakorwa n'umubyeyi wabyaye Yohana Umubatiza. Ndagira ngo mbwire ko uyu murimo ni uw'agaciro kandi uhwanye no gufasha Imana kurema, kuko ni ugushyira ishusho y'Imana mu mutima w'umuntu. None se mubyeyi, urabona yuko koko Imana yakwiringira ikaguha uyu murimo wo kuyifasha kurema imico y'Imana mu mwana wawe? Biragusaba yuko nawe uyemerera ikabanza ikakurema, ikagushyiramo, ikagusubizamo ishusho yayo, kuko nawe utanga icyo adafite. Bibiliya irambwira ngo menyereza umwana inzira akwiye kunyuramo, azarinda asaza atayivuyemo. Turasoma amagambo akomeye kuri uyu mubyeyi witwa Yokebedi. Ku munsi w'amateka bizagaragara yuko ibyaha byinshi ari ingaruka z'ubujiji n'uburangare bw'abari bafite inshingano yo kuyobora ibirenge by'abana mu nzira y'ukuri. Nibwo bizagaragara yuko benshi bahaye isi umugisha n'umucyo w'ubuhanga n'ukuri no gukiranuka babikesha ababyeyi babo basenga. Ibwami kwa Farawo, Mose yahigishirijwe bihanitse byerekeye ubutegetsi bw'abaturage n'ubw'ingabo. Umwami yiyemeza kuzaragwa umwana wahindutse umwuzukuru we intebe ye y'ubwami, maze uwo musore yigishirizwa iyo nshingano ye yo mu rwego rwo hejuru. Mose yigishwa ubwenge bwose bw'Abanyegiputa, agira imbaraga mu magambo ye no mu byo akora. Ubuhanga bwe nk'umugaba w'ingabo byamutonesheje mu ngabo za Egiputa, kandi muri rusange yari umunyamico myiza. Satani yari yatsinzwe mu mugambi we. Itegeko ryo kwica abana b'Abaheburayo ryari ryahinduwe n'Imana kugira ngo itegure umuyobozi uzabaho w'abantu bayo. Abakuru b'Abisirayeli bari barigishijwe n'abamarayika yuko igihe cyo gucungurwa kwabo cyegereje, kandi yuko Mose ari Imana izakoresha. Abamarayika babwiye Mose yuko Yehova yamutoranyirije gukuraho uburetwa bw'abana bayo. Kubwe yibwiraga yuko bazabona umudendezo wabo barwanye. Yari azi yuko azayobora ingabo z'Abaheburayo barwanya iza Egiputa. Icyo nashaka kukubwira mu ncamake kuri uyu mubyeyi witwa Yokebedi ni ukwizera n'uburere yahaye Mose. Yokebedi ni umubyeyi, she was a woman of faith. Yari umugore ufite kwizera kudasanzwe, ariko yari umugore nanone wigishijwe n'Imana. Yari umugore urenza amaso uburetwa, agahanga amaso Imana itanga umucunguzi, kandi yagize kwizera. Yiringira yuko nubwo abana b'imfura bari kwicwa kandi bishwe mu gihe kibi bavandimwe, bishwe mu gihe umwana wagombaga kuzababera umucunguzi yagombaga kuvukamwo, ariko mu kwizera Yokebedi agira ibyiringiro by'uko umwana azaba umucunguzi w'Abisirayeli. Niyo mpamvu mbabwira muri stage 1 cyangwa se muri iki gika cya mbere mu bika bitatu bigize ubutwari bwa Mose, credits cyangwa se amashimwe n'ibyiza byose tubona kuri Mose, credits zose tugomba kuziha Yokebedi, kuko Yokebedi niwe washyize ipinzi cyangwa se niwe watanze isura n'ishusho y'imibereho y'ahazaza ha Mose, urufatiro cyangwa se fondasiyo y'ubuzima bwa Mose n'ubutwari bwa Mose tuyikesha Yokebedi. Niyo mpamvu Yokebedi credits cyangwa se n'amashimwe byose bigomba guhabwa Yokebedi, yabaye intwari kandi nawe wamwigiraho. Ikindi kintu twigira muri stage 1 ni ukwizera kwa Mose no kureba kure. Iyo dusomye muri rwa rwandiko Pawulo yandikiye Abaheburayo igice cya 11 umurongo wa 24 kugeza 26, dusoma amagambo avuga ngo kwizera niko kwatumye Mose ngo yari amaze gukura yanga kwitwa umuhungu w'umukobwa wa Farawo, ahubwo agahitamo kurengananwa n'ubwoko bw'Imana, abirutisha kumara umwanya yishimira ibinezeza by'ibyaha, kuko yatekereje yuko gutuko bamuhora Kristo ari ubutunzi burutu bw'Abanyegiputa baritse bwose, kuko yatumbiraga ingororano azagororerwa. Haleluya! Iki ni ikintu gikomeye, kwizera kwa Mose no kureba kure. Iyo dusomye igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi ku rupapuro rw'ijana na 28 kugika cya mbere n'icya kabiri, hari amagambo meza ahari. Nk'umuntu wari warize iby'amateka wo ni Mose, nk'umuntu wari warize iby'amateka, ibisigo, ubucurabwenge, ubugaba bw'ingabo, ubutegetsi, nta wari uhwanye nawe. Nyamara nubwo isi yari imuri imbere, agira ubutwari bwo kwanga ubutunzi, gukomera no kwamamara, ahitamo kurengananwa n'ubwoko bw'Imana. Ndagira ngo mwite cyane, mwite kuri aya magambo. Yarebye hirya y'ingoro,
hirya y'ikamba ry'umwami abo n'ibyubahiro byo hejuru bizahabwa bera bisumba byose mu bwami butandujwe n'icyaha. Kubwo kwizera yabonye ikamba ritangirika umwami w'ijuru azashyira ku mutwe w'uzanesha. Uko kwizera kwatumye yifatanya n'aboroheje abakene, ubwo ubwoko busuzuguritse bwari bwarahisemo kubaha Imana aho kuba imbata y'icyaha. Bavandimwe, iyo nize kwizera birantangaza cyane. Hari igihe niga ibyo kwizera bikantangaza. Abantu bahisemo kwanga risezisi, banze kwinezeza mu by'isi, bamwe banga akazi kanejeje, abandi banga imyanya ihanitse kugira ngo bahitemo kubana n'Imana, bahitemo kubana n'ibyoroheje. Kwizera, intwari mu kwizera. Umva, biradukwiye ko natwe tuboneka mu rutonde rw'intwari z'uyu munsi. Ikindi kintu twakwigira ku muntu witwa Mose muri Yutekiwani ni ikintu gikomeye. Reka wenda nkivuge, twakita failure led Moses to the true success. Gutsindwa kwa Mose kwamuyoboye ku gutsinda nyakuri. Urwara urugendo rugana ku nsinzi nyayo. Iyo dusomye igitabo cyo kuva igice cya kabiri umurongo wa 11 kugeza ku murongo wa 15 tubona Mose yica umunyegiputa, noneho ahura n'ibibazo. Icyo gihe Mose amaze gukura asanga bene wabo, abona uburetwa barimo. Bukeye abona umunyegiputa akubita umuheburayo muri bene wabo, akebaguza impande zose abona ntawuhari, yica uwo munyegiputa amuhisha mu musenyi. Bukeye bwaharasohoka abona abagabo babiri b'abaheburayo barwana, abwira ugiriye undi nawe ati, niki gitumye ukubita mugenzi wawe? Aramusubiza ati, ninde waguhaye ubutware n'ubucamanza kuri twe? Urashaka kunyica nk'uko wishe wa munyegiputa? Mose aratinya aribwira ati, ni ukuri byaramenyekanye. Farawo abyumvise asa ashaka kwica Mose. Iki cyari igihe gikomeye kuri Mose, bwari ubuzima bugoye kuri Mose. Ariko dusoma mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi ku rupapuro rw'28 igika cya 3 amagambo avuga ngo, Mose akomeza kuba ibwami kugeza igihe yari afite imyaka 40. Yasuraga bene wabo mu buretwa bwabo, akabakomeza bemeza yuko Imana izategura uburyo bwo kubacungura. Umunsi umwe abona umunyegiputa akubita umwisirayeli, arihuta yica umunyegiputa. Uretse uwo mwisirayeli nta wundi wari wabibonye. Maze Mose aherako ahamba iyo ntumbi mu musenyi. Icyo gihe nibwo yerekanye yuko yari yariyemeje kurwanirira ubwoko bwe, kandi yari afite ibyiringiro byo kuzababona bongeye guhabwa umudendezo. Yibwiraga yuko bene wabo bamenya ko Imana ibakirisha ukuboko kwe, ariko ntibabimenya, bari bataritegura guhabwa umudendezo. Mose acyaha uwo wafudikaga ahera akamusubiza ahakana yuko Mose atarafite uburenganzira bwo gutabara, kandi amushinja icyaha cy'ubugizi bwa nabi. Ninde waguhaye ubutware n'ubucamanza kuri twe? Urashaka kunyica nk'uko wishe wa munyegiputa? Iyo nkuru igera kuri Farawo, maze Mose ubwoba aravuga ati, byaramenyekanye. Noneho ntabwo ari kugera kuri Farawo gusa, ahubwo Farawo amaramaza mu mutima ko agomba kwica Mose. Icyo cyari ikintu gikomeye. Ndakwibutsa yuko Farawo yifuzaga yuko Mose atongera kugirana isano yo hafi n'Abisirayeli. Bari abantu basuzuguritse, abakene, abatindi, icyongeye abaretwa, abacakara. Cyari ikintu gikomeye. Ariko Mose yari yumvaga hari uburyo yateguye azakoresha, yari yarize iby'igisirikari, yumvaga hari uburyo azakoresha kugira ngo acungure ubwoko bw'Imana. Ariko uburyo yakoresheje, yagize failure, yaratsinzwe. Ariko that failure led to the true success. Uko gutsindwa kwatumye ayoborwa ku nsinzi nyayo, byagenze gute? Ibyo biratujyana kuri stage 2 cyangwa se ku gika cya kabiri cy'ubutwari bwa Mose. Noneho ni igika twita Mose ahungira Imidiyani. Ubwo tugiye kubona Mose ahungira Imidiyani, iyi stage cyangwa se iki gika turaza kukigiramo ibintu bikomeye cyane. Hano iki gika nicyo tuza kubona gihatse ubutwari bwa Mose. Iyo dusomye igitabo cyo kuva igice cya kabiri umurongo wa 15 kugeza 22, hari amagambo avuga ngo, Farawo abyumvise ashaka kwica Mose, maze Mose aramuhunga ajya gutura mu gihugu cy'Imidiyani. Agezeyo yicara iruhande rw'iriba. Umutambyi w'Imidiyani yari afite abakobwa 7 baraza badahirira intama za se buzuza ibirumbiro. Abashumba baraza barabirukana. Mose arahaguruka arabatabara, yuhira umukumbi wabo. Bagiye kwa Sereweri arabaza ati, noneho ko mutebutse
baramusubiza bati nuko umugabo w'umunyegiputa yadukijije abashumba kandi akaduha akatudahirira akatwuhirira umukumbi. Abaza abakobwa bati arihe, niki gitumye musiga uwo mugabo? Ni mumuhamagare tumufungurire. Mose yemera kubana n'uwo mugabo, ashyingira Mose umukobwa we Zipora, abyara umuhungu samwita Gerushomu. Ati nari umusuhuke mu gihugu kitari icyacu. Hano turahigira ibintu bikomeye cyane, kuko iyi stage iraza kudufasha kumenya neza neza Mose ubutwari bwe buva he. Igika giheruka cy'urupapuro rw'128 igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi, cya gitabo twabonye ko gikwiye kwigwa cyane muri iyi minsi imperuka, handitse amagambo avuga ngo Uwiteka aramuyobora maze yakirwa mu rugo rwa Yetiro, umutambyi n'umutware w'Imidiyani wubahaga Imana. Hashize igihe Mose ndi kukubwira ingingo ikomeye ivuga guhungira hafi y'Imana. Mose yavuye mu Egiputa, yavuye mu Egiputa, ariko mu Egiputa hari hari ukwangirika kudasanzwe. Noneho Mose ahungira hafi y'Imana. Hafi y'Imana navugaga ni yahungiye mu rugo rw'umuntu witwa Yetiro, yari umutambyi w'Imana nzima. Iwo mutambyi yubahaga Imana. Rero ibyo nibyo nise ko yahungiye hafi y'Imana. Yavuye hafi y'ibyangiza bifitanye isano ya bugufi na Satani, ahungira hafi y'Imana, ahungira hafi y'umutambyi utambirira Imana, umutambyi wubahaga Imana. Ngo hashize igihe Mose arongora umwe mu bakobwa ba Yetiro, kandi ahaba imyaka 40 aragira imikumbi. Ari ikintu nifuza kukubwira ahangaha. Mose mwibuke ko yari umuntu wari warize amashuri akomeye cyane mu Egiputa. Yari afite amahirwe yo kujya gushaka umugeni mu gihugu cya Egiputa, agashaka umwe mu bakobwa b'abasirikare bakomeye cyangwa se n'abandi bantu bakomeye. Ariko Mose ntabwo yigeze ahitamo gushaka umuntu ufitanye isano na Egiputa, kubera ko yari azi yuko Egiputa ishobora kuba yaramwangirije. Kandi Mose yari azi neza yuko Imana iri kumutegurira gucungura ubwoko bw'Imana. Yagomba kwitondera ibigendanye no gushaka kwe, agashaka umuntu wubaha Imana. Niyo mpamvu yashatse uyu mukobwa wa Yetiro wubahaga Imana. Bavandimwe, niba wifuza kuzagira umumaro muri ubu bugingo ugakoreshwa n'Imana ibintu bikomeye, uzitondera urushako rwawe. Iteka abantu bagiye bakorana n'Imana ibintu bikomeye bitondeye urushako rwabo. Narabikubwiye kuri Isaka, mbikubwira neza ukuntu byagenze. Rero na Mose ikintu cyo gushaka kiragarutse, ntabwo agiye gushaka mu Egiputa, ahubwo ashatse umuntu utari muri class imwe niye, mu rwego rumwe n'urwe, ashaka umuntu woroheje cyane ariko wubahaga Imana. Yari azi ibanga ryo kubaha Imana, yari itojwe na nyina akiri muto. Nuko maze ahaba imyaka 40 aragira imikumbi. Ntabwo Imana yari ifite umugambi wo gucungura ubwoko bwayo hagombye kuba intambara nk'uko Mose yabyibwiye, ahubwo yajyaga gukoresha ubushobozi bwayo bukomeye cyane kugira ngo abe ariyo yonyine ihabwa icyubahiro. Rero turi mu gika cya kabiri cy'ubutwari bwa Mose. Hari ikindi kintu nakubwira gikomeye. Igihe uyu muntu Mose yari ari muri iki gika ari Midiyani, ingingo ya mbere nkubwiye muri iki gika cya kabiri ni uguhungira hafi y'Imana. Icya kabiri ngiye kukubwira muri stage ya kabiri rero ni kaminuza y'Imana. Iyi kaminuza y'Imana ndagira ngo uyumbe, Mose yari yarigiye muri University of Egypt, ariko none igihe cyari kigeze ngo ave muri kaminuza zo mu Egiputa ajye kwigira muri kaminuza y'Imana. None iyo kaminuza y'Imana nshakubwira ni iyihe? Reka mbanze ngusomere igitabo cy'Uwifuzwa Ibihe Byose ku rupapuro rwa 2022, igika cya kabiri. Haranditswe ngo Yesu aravuga ati munyigireho kuko ndi umugwaneza kandi noroheje mu mutima, namwe muzabona uburuhukiro mu mitima yanyu. Tugomba kwinjira mu ishuri rya Kristo kugira ngo tumwigireho ubugwaneza no kwiyoroshya. Gucungurwa ni igikorwa cyigisha umuntu kimutoreza kuzaba mu ijuru. Uwo mwitozo ni ukumenya Kristo. Ibyo bisobanuye kureka imyumvire, bisobanura kureka imyumvire, imico n'ingeso twigiye mu ishuri ry'umutware w'umwijima. Umuntu agomba gukizwa akarokorwa ibintu byose birwanya kumvira Imana. Iki kintu nagira ngo ukiteho muvandimwe.
aya magambo arakomeye. Ndifuza ko wayitaho, ndifuza ko wayaha agaciro muri iyi saha, ndifuza kuyumva. Birashoboka yuko ufite PhD, wenda ukaba uri professor mu bintu runaka, ukaba uri doctor mu bintu runaka, rwose kaminuza warazize. Ariko ndagira ngo nkubwire, twigire kuri Mose, nongere nkubwire yuko hari indi kaminuza ukeneye kwigamo, ukeneye kwinjira muri kaminuza y'Imana. Kuko inyandiko ya Ellen G. White aratubwiye mu bifuzwe byose ngo tugomba kwinjira mu ishuri rya Kristo kugira ngo tumwigireho ubugwaneza no kwiyoroshya. Iri ni ryo shuri Mose yagomba kwinjiramo muri kaminuza y'Imana igihe yari Midian. Turasoma mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi, cya gitabo umuntu wese akwiye gusoma muri iki gihe giheruka, ku rupapuro rw'ijana na 29 igika cya gatatu n'icyakana, amagambo avuga ngo Mose yari yarize byinshi atagombaga kwiga. Aya magambo yarambabaje. Mose yari yarize byinshi atagombaga kwiga. Byari ngombwa yuko Mose ubwe ahirimbana nk'ushaka gukiza ubugingo bwe, akareka amafuti akemera ukuri. Kandi Imana yajyaga kumufata, kumufasha intambara iramutse ikomeye cyane birenze imbaraga za kimuntu. Ubwo yari akingirijwe n'urugerere rw'imisozi, ubwo ni Mose igihe yari aragiye intama, kuko Mose yaragiye intama ari Midiyani. Ubwo yari akingirijwe n'urugerere rw'imisozi, Mose yari wenyine n'Imana. Haleluya! Yari wenyine n'Imana, ari hehe? Ari ku musozi, yitegereza ubwiza n'uburebure bw'iyo misozi ihoraho, abona icyubahiro cy'isumba byose, maze ageranyije abona uburyo imana za Egiputa nta bushobozi zifite. Aho niho kwirata kwe no kwiyemera byashiriye. Haleluya! Umva ikintu cya mbere kaminuza y'Imana ikorera umunyabyaha: kwirata no kwiyemera bye, PhDs n'ibindi bintu bikomeye, ubuhangange, ubutunzi, amashuri, ubumenyi, zero bihinduka zero imbere y'Imana, maze kwiyemera no kwishyira hejuru bigatera agaciro imbere y'Imana. Ingaruka z'umudamararo we muri Egiputa zirashira. Aya magambo ndayakunda: ingaruka z'umudamararo we muri Egiputa zirashira. Mose agira kwihangana, kubaha no kwicisha bugufi. Kandi uwo mugabo Mose yari umugwaneza urusha abantu bo ku isi bose, Kubara 12 umurongo wa 3. Ariko kandi yari afite kwizera gukomeye. Uko imyaka yahitaga, amasengesho yasabiraga Abisirayeli yazamukaga umunsi n'ijoro. Aho niho yandikiye igitabo cy'Itangiriro. Hehe! Imidiyani mu buhungiro, yari yarahungiye hafi y'Imana, ajya muri kaminuza y'Imana, maze kubera kuba muri kaminuza y'Imana ahandikira igitabo cy'ibyahishuwe, ahandikira igitabo cy'Itangiriro. Mumbabarire, icyo ni ikintu gikomeye. Ayobowe n'Umwuka Wera aracyandika. Imyaka myinshi yamaze ari wenyine mu butayu, yahesheje isi ibihe byose imigisha myinshi cyane. Umva ibyiza byo kujya muri kaminuza y'Imana. Gardienne yayigiye mu ishuri ry'Imana, umwarimu yari Yokebedi mama we. Primeri ayigira ku bibero bya mama we, ndetse na secondaire nta kabuza imyaka 12 y'umwana yize neza, kandi akaba yararezwe neza na secondaire rwose yayirangiza. Cyane ko Yokebedi yagombaga kumwigisha ibintu byinshi cyane, ko yari afite igihe gito, yagombaga rero kwigisha amanywa n'ijoro kugira ngo gardienne, primaire na secondaire birangirize ku bibero bye, ku buryo amwohereza ari umuntu wigiye nibura amaze kuba umuntu, afite ubumuntu. N'ubundi iyo umuntu arangije secondaire bamuha imanite n'ikimenyetso cy'uko noneho atangiye amaze kuba umuntu, yuko ubumuntu noneho ashobora kuba bufite. Rero ntabwo Yokebedi yari kurekura umwana atajyanye ubumuntu, ntabwo yari kubikora rwose. Noneho agiye mu Egiputa bamwigisha andi mashuri, ariko basanga hari uwamushyizeho urufatiro, bashaka kumumara mu Imana ariko haburaho gato. Noneho mu gihe batari babishoboye, Imana ihita imwiba imujyana no muri kaminuza yayo. Aha handikira igitabo cy'Itangiriro, kandi ahamenyera n'Imana. Imyirato yose irashira, urufatiro yakuye kuri nyina. Noneho Imana ikora elevation, iyo nzu yari yashyizweho umusingi na nyina, Imana irayisamura irayisakara. Haleluya! Maze Mose ahinduka ubuturo bw'Imana. Bibiliya ivuze ngo banemere ubuturo bwera nturi hagati muri bo. Ntabwo Imana iba yifuza yuko itura mu nyubako z'amatafari, iba yifuza gutura mu mitima. Rero igihe nyuma Imana yigeze ihamaga ibwira Mose ngo abantu bayubakira ubuturo bwera turi hagati muri bo, Mose yari yarabanje guhinduka ubuturo bw'Imana. Fondasiyo y'iyo nzu yari yarashyizweho na mama we.
ikindi kintu cyagatatu nakubwira kuri iseri ya kabiri cyangwa se kuri iki gika cya kabiri cy'ubutwari bwa Mose, Mose noneho amenyana n'Imana iramutuma. Ubisoma, tubisoma mu gitabo cyo kuva igice cya gatatu. Igice cya gatatu, Imana ibonekera Mose mu gihuru cyaka umuriro. Mose yarafite inshingano ikomeye imuri imbere, niyo mpamvu Imana yarabanje iramubonekera. Reka nkubwire ikintu gikomeye. Ubushake Imana yifuza kandi n'ubushake bwayo yuko umuntu wese agirana isano cyangwa se akagirana ubucuti n'Imana bwimbitse kandi bwihariye. Biradukwiye yuko wowe nanjye biragukwiye kugirana isano yihariye n'Imana. Imana irabishaka. Mbere yuko Mose ajya guhendahenda abandi abasaba ngo nimugirane isano n'Imana, yagombaga kubanza kugirana isano yimbitse, isano y'ubucuti, isano y'umwuka n'Imana. Noneho Imana ibanza kumwiyereka. Ndagusabira cyane ngo Imana izakwiyereke. Imana yigeze yiyereka Yakobo. Yakobo aravuga ati wowe nari ntabizi, n'Imana iri ahantu nari ntabizi, mbonye Imana n'amaso sinapfa. Dukeneye kuba imibereho ibona Imana, tukaba turi inshuti z'Imana, dufite close relationship, dufitanye isano ya bugufi n'Imana, dufitanye ubucuti. Wifurije kuba inshuti y'Imana. Nuko Mose mbere yuko ajya gukora inshingano ikomeye, Imana ibanza iramubonekera. Urabisoma mu gice cya gatatu cy'itangiriro, tubona none Imana ituma Mose kubwira Farawo ngo areke Abisirayeli. Tubona nanone Imana ibwira Mose izina ryayo. Ni byinshi ariko ibi byose bifitanye isano n'uburyo Imana yakoresheje kugira ngo Mose abanze agirane n'Imana intimate, cyangwa se umubano w'ubucuti, umubano wimbitse hagati ye n'Imana. Nuko Mose amaze kugirana isano n'Imana, Imana iramutuma. Haleluya. Buriya hari igihe umuntu atumwa ariko atabanje kugirana isano n'Imana, yagiye mu murimo arikora nabi. Uzibuke na Yesaya mbere yuko Imana imutuma, yabanje kumutunganya, maze imukoza ikara ryaka ku munwa, imaze kumutunganya. Noneho Imana ivuze ati ndatuma nde Yesaya ati bari gutuma. Ninde se wundi wari gutuma uretse umaze gutunganywa nayo? Rero umwe mu buryo Imana yakoresheje kugira ngo Mose nibura abashe kuba umuntu Imana ituma, Mose yakoze umurimo ukomeye wakozwe na Dawidi. Igihe Mose yari ari kwa sebukwe Yetiro hariya i Midiyani, yahakoreye umurimo ukomeye wo kuragira intama, kandi uwo niwo murimo umuntu witwa Dawidi yakoze. Jyewe mu kazi gasanzwe ko mu rugo, ikintu nanjye nakoze cyane mu buzima bwanjye ni ukuragira. Nahigiye ibyigisho byinshi byinshi cyane. Hari igihe ujya kubona ari igihe iyo uragiye, hari igihe ibyo uragiye bikurusha, ariko hari igihe ureba ntabwo wazi kubita ngo uzice, ahubwo bikwigisha ikintu gikomeye, bikwigisha urukundo, bikwigisha kwiyoroshya, bikwigisha kwicisha bugufi, bikwigisha kwihangana, bikwigisha ibintu bikomeye. Mose rero na Dawidi bari abantu bigishijwe n'Imana, Imana ibigishiriza mu ntama, maze muri ibyo byigisho bahakura ikintu cyo kwicisha bugufi. Ariko mu mwibuke ko Mose yari umuntu wize amashuri akomeye, ayo mashuri yarambika hasi, aragenda ajya kuragira intama. Dawidi aragira intama, bwari uburyo Imana iri kumwigisha uburyo azayobora ubwoko bw'Imana. Haleluya. Biradukwiye bavandimwe yuko natwe twigira iki cyigisho cyo kwicisha bugufi imbere y'Imana. Mose amaze ngo igihe amaze muri stage ya kabiri, igihe yari yarahungiye Midiyani, hano hantu yahakuye ikintu gikomeye, kuko niyo yahereye ubutumwa nyabwo bwo kujya gucungura ubwoko bw'Imana. Tugiye rero muri stage ya nyuma cyangwa se igika cya nyuma cy'ubutwari bwa Mose. Noneho ni urugendo ruza kuva mu Egiputa rujya i Kanani. Iki ni igika gikomeye nifuza yuko umuntu wese yaha agaciro. Ubwo iki gika nicyo kiza kudufasha tugasobanukirwa neza Mose ubutwari bwe bumeze gute mu by'ukuri. Noneho Mose asabwa noneho atumwa n'Imana kujya gukura Abisirayeli mu Egiputa. Aba Bisirayeli bagomba kuva mu Egiputa. Ndagira ngo banze ubumbe igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi, urupapuro rw'ijana na 133, igika cya nyuma. Hari amagambo yambabaje mu buzima bwanjye. Nubwo Mose yarahawe inshingano yo kujya gukura Abisirayeli mu Egiputa, ariko mwumva aya magambo. Benshi bari banyuzwe no kwigumira mu buretwa,
aho guhura n'ingorane zo kuva mu Egiputa bajya mu gihugu batari bazi, kandi imico y'abamwe yari yarabaye nk'iy'abanyegiputa cyane, bagahitamo kwigumira mu Egiputa. Nyumvira nawe, iyi stage ya nyuma iragoye, ni stage ikomeye, ni igika gikomeye kuri Mose, kubera yuko yagomba guhura no kutagonda ijosi kwa Israeli. Agiye kubwira abantu ngo nimuve mu Egiputa mu Kanani, kandi abantu ntibabishaka, benshi ntibabishaka, bari banyuzwe no kubayo. Bamwe bari barabaye abanyegiputa bose, bavuguruye Egiputa, bajya nk'abanyegiputa, bambara nk'abanyegiputa, ibintu byose ari abanyegiputa. None yari kubigenza ate? Reka muri stage ya nyuma mbanze mubwire ibintu bikomeye. Icya mbere twigira kuri stage ya nyuma yo kuva mu Egiputa ujya Kanani, turagikura mu gitabo cyo kuva igice cya 14, icyo nakwita isomo ryo kwizera. Hano tubona Abisirayeli bambuka inyanja itukura nko ku butaka, abanyegiputa bagerageje kubakurikira bararengerwa. Iri ni isomo ryo kwizera nifuza ko twaha agaciro, nuko Abisirayeli bahabwa komande na Mose. Hari abayobora gutwara inzi byinshi cyane. Mose yakoreye ibimenyetso n'ibitangaza mu Egiputa, mu Egiputa habaye ibyago n'ibindi bitandukanye, ariko twaharenze. None tugeze igihe bagiye kwambuka inyanja itukura, igihe bari bagiye kuyambuka bagiye kubona imbere yabo babona hari inyanja, inyuma yabo babona hari ingabo z'abanyegiputa zibakurikiye. Icyari ikintu gikomeye cyane. Ese ni ukubera iki abanyegiputa babakurikiye? Bari abacakara, kandi abacakara ni abakozi, kandi abakozi batuma utera imbere. Ntabwo rero nk'umwami wa Egiputa ari gutuma abakozi bagenda, inganda ze zari gusubira inyuma cyangwa zari kubura imirimo ye yari kubura bayikora. Ntabwo rero ari gupfa kwemera gutakaza amaboko gutyo. Nayo mpamvu Satani atazigira kurekura mu buryo bworoshye. Ntabwo yakwemera gutakaza amaboko. Iyo agufite nk'umukozi we, aragukoresha ugasenya ubwami bw'Imana, aragukoresha ukubaka ubwami bwa Satani. Niyo mpamvu atapfa kwemera yuko akurekura gutyo ngo ugende gutyo gusa. Oya oya, azakora ibishoboka byose ngo akubuze. Nujya no kugenda azajya, niba wari wakundaga icyaha azongeramo ibirungo, yongeremo agasukari, yongeremo uburyohe, kugira ngo ukomeze kumva uburyohe bwacyo kugeza ubwo uzarimbukira muri byo. Ariko amagambo meza nkunda, iyo umuntu yamaze kugira icyifuzo cyo gucika Satani yamuhaze, Satani nta bushobozi aba agifite bwo kumuherana, ahubwo ijuru rimwoherereza ubufasha kugira ngo ave mu Egiputa y'ibyaha. Turababona imbere yari inyanja, inyuma ari ingabo, iburyo ari imisozi, ibumoso ari imisozi. Bari kubigenza bate? Ndagira ngo mbibutse ko nituvuga ingabo z'abanyegiputa icyo gihe, mwibuke ko Egiputa yari dominant, cyari igihugu gikomeye icyo gihe. Nicyo gihugu tubona muri icyo gihe cyayoboraga isi y'icyo gihe, cyari gikomeye. Reka nidushaka twanze tuvuga tuti igisirikare cya Egiputa icyo gihe, dushaka twavuga tuti ni nk'igisirikare cya Amerika y'uyu munsi. Cyari igisirikare gikomeye, bagomba kugicika bate? Cyari igisirikare kizi tekinike zose zishoboka. Hari harimo abamarine, harimo n'abandi bantu batandukanye bazi kurwanira mu kirere, mu mazi, ku butaka n'ahandi hatandukanye. Ariko igihe bari bageze ku nyanja, byari ibintu bikomeye, kandi abanyegiputa bagomba kubagwa nabi cyane. Imbere hari inyanja, Imana yashaka kubigisha isomo ryo kwizera. Haleluya. Nuko Imana irababwira amagambo meza cyane, amagambo anejeje nkunda cyane, ku murongo igitabo cyo kuva igice cya 14 umurongo wa 13. Mose yasubiza abana ati, mwitinya mwihagararire gusa murebe agakiza Uwiteka ari bubazanira uyu munsi, kuko abanyegiputa mwabonye uyu munsi mutazongera kubabona ukundi. Uwiteka abaza Mose ati, ni iki gitumye untakira? Bwira Abisirayeli bakomeze bagende. Nuko umurongo wa 19, marayika w'Imana wajyaga imbere y'ingabo za Abisirayeli arahava ajya inyuma yabo. Tubona noneho tubona inyanja yigabanyamo kabiri, Imana ica inzira, Abisirayeli babireba, hari ibitangaza byari byakozwe n'ubundi inyuma yabo. Ariko noneho bageze ku nyanja, Imana ikora umuhanda mu nyanja. Ibintu Abisirayeli batigeze babona, ibintu Abisirayeli batigeze bumva, babona neza neza umuhanda uciwe n'Imana. Bari bazi neza
bari babizi neza yuko ari Imana ubwayo ikoze icyo gitangaza, ntabo maji bwari kubikora, maze Abisirayeli binjira mu muhanda ukozwe n'Imana. Mbega mbega icyigisho gikomeye! Ndagira ngo mbibutse, amazi amwe ku ruhande rw'iburyo arahagarara, uruhande rw'ibumoso arahagarara, Abanyegiputa nabo baraza birukanka, babona ibyo bintu, babona Abisirayeli batangiye kwinjira iyo ngiyo. Imana ni umwubatsi ukomeye. Njya mbona abantu bubaka abayinjiniya n'abandi batandukanye, hari igihe baba bari kubaka etaje cyangwa se indi nyubako runaka ahantu hari umugunguzi, kugira ngo inzu itazagira ingorane cyangwa etaje itazagira ingorane, bagashyiraho icyo bita mu bwubatsi mire de soutenement. Icyo ni igikuta nkomeza gishobora gukomeza inzu kugira ngo itazagwa, ngo hazabeho gutenguka n'ibindi. Rero Imana ubwayo nk'umwubatsi ukomeye mu nyanja itukura, Imana ubwayo yishyiremo mire de soutenement, maze ikora inkuta zayo. Abisirayeli bagenda mu muhanda wakozwe n'Imana. Mbega isomo rikomeye Imana yari yigishije Abisirayeli! Iyo ngeze kuri iyi ngingo mbigira icyigisho gikomeye. Hari igihe twiga Abisirayeli tukabona babaye ibigoryi, tukabona babaye nta kigenda, tukabona babaye batizera, ariko nagira ngo wongere utekereze kuri Isirayeli. None muvandimwe, ni bangahe uyu munsi bashobora kubona imbere yabo hari inyanja, bagahita babona hagiyemo umuhanda? Ni bande babwirwa ngo nimunyure muri uwo muhanda mugende? Ni bande bakwemera kujyamo? Abisirayeli nubwo tubabona ngo bagize kutizera, ariko barusha kwizera abantu benshi uyu munsi, kuko n'abantu bake bashobora kwemera gukandagira mu mazi. Aho hantu hari hari amazi bayiboneraga. Abisirayeli nubwo baranzwe no kutizera, ariko bari batangiye gutera intambwe yo kwizera gukomeye. Iya mbere, bemeye gusiga amaraso ku nkomanizo z'imiryango yabo, uko ni ukwizera. Bemeye kuva mu Egiputa, uko ni ukwizera. Bemeye kujya mu nyanja, bajya mu muhanda wakozwe n'Imana, uko ni ukwizera. Bajyaga gushidikanya bavuga bati, ni gute dushobora kujya muri aya mazi? Amazi turayabona iburyo bwacu, ibumoso aradutembana. Bari bafite ukwizera runaka. Ariko ikintu ushaka kubwira, Yesu yigeze abwira abantu ati, kwizera kwanyu ni kutaruta kw'abanditsi n'abafarisayo, ntimuzigera mwinjira mu bwami bw'Imana. Nanjye kano kanya nagira ngo twumve Imana itubwira iti, kwizera kwacu ni kutaruta uko Abisirayeli barimbukiye mu nzira, ntituzigera tugira ikanani y'umwuka. Niby'ukuri kwizera kurakura, kandi kwizera kugomba kugaburirwa kugira ngo nuko ari duhari kutazimira, kudashira. Rero Abisirayeli tubabona bambuka, maze Abanyegiputa barabakurikira, nabo binjira muri uwo muhanda w'Imana bawugendamo gakeya. Maze igihe bari bagiye kugera ku Bisirayeli, umwisirayeli wa nyuma amaze kuva mu mazi, bya bikuta Imana yakoze, Abanyegiputa bose za ngabo zihita zirengerwa n'amazi. Aho migira icyigisho gikomeye, Imana yari irinze ubwoko bwayo, ariko akaga yarinze ubwoko bwayo kageze ku banzi bayo. Iki ni ikintu gikomeye. Vuba bidatinze tugiye kubona ibintu nk'ibyo. Imbere yacu hari inyanja, hari inyanja ikomeye, kandi abana b'Imana bagomba kuyinyuramo, ntabwo bagomba kwanga kuyinyuramo. Ariko hari ubutabazi bw'Imana, hari ubutabazi bw'Imana muri iyo nyanja. Imbere yacu hagiye kunyura, hagiye kuba ibishishana bikomeye, ariko hari ubutabazi Imana yageneye abana bayo. Kandi nubwo byabasaba kunyura mu mubabaro, nubwo byabasaba kunyura mu gahinda, nubwo byabasaba kunyura mu buribwe, ariko bagomba kugira kwizera. Nk'uko uyu muntu wirupa Robert Rogers yabivuze ati, ukwizera kwanjye ntikwigeze gukuraho uburibwe, ahubwo kwanyujije mu buribwe. Kwizera Imana ntibyangabanyirije cyangwa ngo biburizemo agahinda, ahubwo byatumye nshobora kukihanganira. Nagira ngo nkubwire ikintu gikomeye. Ubwo abana b'Imana bazanyura muri iyo nyanja, bazayicamo kandi kwerezo bazanesha, maze iyo nyanja abana b'Imana bakiriyemo, abansi b'Imana bazayikandagiramo barengerwe. Bidatinze tugiye kubona ibyo bisohora, abansi b'Imana bahure n'akaga, abana b'Imana bari mu mutekano. Ariko bizabasaba kubanza kunyura mu nyanja y'umubabaro. Rero bizabasaba yuko badahanga amaso intege nke, nk'uko uriya muntu witwa Charles H. Spurgeon yabivuze ngo, ubwoba bwacu ntibuburizamo imibabaro y'ejo, ahubwo buburizamo imbaraga za none. Iyo Abisirayeli muri iriya saha bakomeza kugirira ubwoba, bavuga bati ejo tuzapfa, n'ubundi se bizatugendekera bite? Ubu ngubu biragenda bite? Mu kanya kari imbere turabigenza dute ko dupfuye? Mu kanya gato ingabo z'Abanyegiputa zari kubamaraho. Ariko ikintu bakoze ni ikintu cyiza, niba ngo kuko iyo batabikora byari kuburizamo imbaraga zabo. Iyo bagira kutizera na guke, iyo bagira kutizera na guke,
bari guhura n'ingorane abanyegiputa bari kubamara bigatuma imbaraga zabo zako kanya ziburizwamo ariko barazikoresheje bajya mu mazi kandi Imana irabambutsa birangira abanyegiputa ariko bahuye na kaga rero bavandimwe ndagira ngo hatuhigire ikigisho gikomeye mu buzima bwacu hari igihe duhura n'ibihe neza neza nta nzira ihari imbere ari inyanja inyuma ari ingabo iburyo ari imisozi ibumoso ari imisozi ntaho gushinga ibirenge umuririmbyi umwe yararirimbye ngo God will make a way where it seems to be no way Imana izaca inzira ahagaragara ko nta nzira ihari hari igihe dukeneye kwizera Imana agatekerezo nakomeje gusoma agacicikana kuri WhatsApp kamfashije kagaragaza umugabo umwe wari ugeze mu kaga ubwo yabonaga nta burinzi buhari yabonaga nta buryo bwo gukira afite asaba Imana isengesho rikomeye ritegeka hari igihe umuntu agera mu bihe agasenga amasengesho atarasaba kuzasubizwa ejo ahubwo agasenga amasengesho ategeka ategeka Imana arasaba ati mwami mfite emergency call agahamagara Imana mu buryo bwihutirwa ati Imana nkeneye ubutabazi bwihuta kandi utantabaye ibyanjye byarangira ati nyiyereka kugiye kuntabara maze igihe yari ari guhunga agera ahantu abona igitagangurwa gitangiye gukora cobwebs gikora bya bintu bitangagangurwa bikunda gukora yanzu y'igitagangurirwa maze uwo mugabo akomeza kwitegereza icyo gitagangurirwa ukuntu kiri gukora izo cobwebs noneho uwo mugabo aravuga atari ku mana nawe uransetsa kwe nagusabye ngo umpe ubutabazi budasanzwe none se man ubu ngubu izi cobwebs iyi nzu y'igitagangurirwa niyo umbwira yuko ari bwo butabazi ariko he didn't know that God has his own way of rescuing cyangwa se ntabwo yari azi neza uburyo Imana ifite inzira z'Imana uburyo zinyuranye nize yari Imana yari ifite uburyo bwa iri gukoresha kugira ngo imukize nuko igihe icyo gitagangurwa cyarangizaga iyo nzu yacyo hari ikintu cyabaye gikomeye babantu bari bagiye kumwica banyuze aho ngaho bagiye kuhanyura ya nzu y'igitagangurirwa ibafashe mu maso baravuga bati no ntabwo wa muntu twahigaga yaba yanyuza kuko iyanyura iyi nzu y'igitagangurirwa aba yayisenye rero ibi bintu bidufashe mu maso ni igimenyetso cyerekana yuko atigeze ahanyura bahita basubira bacinda inzira Imana iramukijije Imana ifite inzira zirenga imyenge ya supanete zo kudukirizamo kandi ntacyo tuziziho we have to trust and obey dukeneye kuyiringira kandi tukaba imibereho yumvira kuko Imana izaca inzira nuritse muvandi hari igihe ugera mu buzima bwawe ukabona byanze zifunze oya ya Mana ya kera ya Mana yakuye Abisirayeli mu Egiputa mu buryo bukomeye ya Mana yambukije Abisirayeli inyanja ya Mana yakoze bya bindi iracyari ku ngoma kandi ntago yitwa nabaye wahubwo n'uyu munsi yitwa ndiho haleluya yitabaze nushake uyihamagare mu buryo bwihutirwa emergency call ukeneye kuyihamagara mu buryo bwo kuyitabaza bwihuta nabwira tabara birambwira ngo ntabaza ndagutabara nkwereke ibikomeye biruhije utamenya noneho turi muri stage ya nyuma ariyo tubona urugendo ruva mu Egiputa rugana Kanani ndagira ngo mbabwire hari ibintu bikomeye Imana yakoreye Abisirayeli hari igihe ari byago yabakijije mu Misiri ari uburinzi bwayo yabagaragarije ari Imana yagiye ibaha ari uburyo yabambukije inyanja ibyo byari amasomo Imana ibahaye yajyara amasomo Imana ihaye Abisirayeli ngo kwizera kwabo guhame rwose kwizera kwa Abisirayeli kubera ko kwari gufite ibibazo bari bamaze igihe kirekire bari imbere ya Satani bari hafi ya Satani kugira ngo baze hafi y'Imana byabasabaga amasomo azatuma bibuka Imana ubuzima bwabo ikintu gikomeye Imana yakomeje kugenda ibakorera ibitangaza byinshi ariko muzakomeza kwiga Abisirayeli nabwo ibitangaza Imana yabakoreye byatumye baguma kuyizera ibyo nahi ibyo bitwigisha ikigisho gikomeye yuko ibitangaza ntabwo ari uburyo bwizewe bwo gutuma umuntu aguma hafi y'Imana oya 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 rwose abantu biringira yuko nibahora mu bitangaza aribwo bazahora hafi y'Imana baribeshya cyane kuko Abisirayeli ni abantu bakoreye ibitangaza byinshi ari kubitangaza nta kintu byabamariye gifatika kuko bibukaga Imana kanya gato maze mu kandi kanya bakabyibagirwa murababona bagira imbere bakivubuta murababona bagira imbere bikanga ariko Imana ntiyakomeje ntiyabuze kugenda ibaba hafi igihe cyarageze Imana
imaze kubona yuko ibyo yabakoreye bihagije ico iteka iravuga ngo uretse abantu bake gusa uretse Kayibu na Yosuwa naho ubundi abantu bose bari munsi bari hejuru y'imyaka 20 bose bazarimbukira mu butayu nta n'umuzagera Kanani kandi bitangaza bararibonye byinshi bazi uburyo bavuye mu Egiputa mu buryo bw'igitangaza bazi uburyo Imana bagiriye neza ariko byose ntacyo byamaze byatumye barushaho kutizera rero ibitangaza si uburyo bwizewe bwo kugira ngo umuntu azabone ubugingo buhoraho rero indi ngingo twavuga kuri iyi stage ya gatatu urukundo rw'Imana rwahinduye Mose aba nka Kristo wingingira babi ku Mana kwinginga kwa Mose yingingira ubwoko bw'Imana ni ikigisho gikomeye twakwigira kuri iyi ngingo tubona Abisirayeli iyo dusomye mu gitabo cyo kuva igice cya 32 tuhabona ikintu gikomeye aho tubona imico ya Yesu neza neza ijya muri Mose neza neza Mose kubera ko yigiye muri kaminuza y'Imana akigira kuri Kristo akamwigiraho urukundo akamwigiraho kwicisha bugufi n'ibindi bikomeye tuhabona ikintu gikomeye neza neza Mose agenda akaba nka Yesu kuva igice cya 32 Aroni aturira Abisirayeli ikigirwamana cy'ikimasa mu izahabu iki cyari ikintu gikomeye ni igihe Mose yari yatinze ku musozi nuko yari yatinze ku musozi maze babonye atinze bikorera ikigirwamana Imana iza kubimenya ibibwira Mose iramubwira iti haguruka ugende ibintu byakomeye Abisirayeli biyononye nuko umurongo wa 7 Uwiteka abwira Mose ati manuka ugende kuko ubwoko bwawe wakuye mu gihugu cya Egiputa bwiyononye abateshutse vuba bava mu nzira n'abategetse biremeye igishushanyo cy'ikimasa kiyagijwe baragisenga bagitamira ibitambo bati wa bwoko bw'Abisirayeli we iki nicyo mana yawe yagukuye mu gihugu cya Egiputa kandi Uwiteka abwira Mose ati ubwo bwoko ndabubonye dore n'ubwoko butagonda ijosi none nyihorera uburakari bwanjye wagurumanire bubarimbure nawe nzaguhindura ubwoko bukomeye none Mose yabyitwaye mwate umurongo wa 11 Mose yinginga Uwiteka Imana yati Uwiteka niki kikugurumanishije uburakari bwawe ukarakarira ubwoko bwawe wakuje mu gihugu cya Egiputa imbaraga nyinshi n'amaboko menshi 12 niki cyatuma uvugisha abanyegiputa bati kubagirira nabi niko yabakuriye ino ngo ibicire mu misozi miremire ibarimburi bakure mu isi shira uburakari bwawe bw'inkazi wibuze inabi ushaka kugirira ubwoko bwawe ibuka Aburahamu na Isaka na Isirayeli abagaragu bawe abo wabwiye wirahira uti nzagwiza urubyaro rwanyu ruhane n'inyenyeri zo mu ijuru kandi icyo gihugu mvuze cyo nzagiha ubwoko bwanyu kibe umwandu wabo iteka ryose Uwiteka yibuza inabi yavuze ko agiye kugirira ubwoko bwe uyu ni Mose kwinginga kwa Mose kuratangaje Mose yageze ubwo avuga ngo aba bana wo kugira ngo barimbure umpanaguru nkurije ukuri izina ryanjye mu gitabo cy'ubugingo ubu bwoko si buramutse ubukuyeho Mose yari umuntu wingingira ubwoko bw'Imana ya intercession player isengesho ryo gusabira abandi Mose yari arisobanukiwe neza yari umuntu wiyibagiwe ntabwo yari umuntu uharanira inyungu ze wenyine ahubwo yaharaniraga n'inyungu z'abandi bavandimwe ni winjira muri kaminuza ya Yesu ukahigira iki cyigisho nawo mutima uzawugira bire dukwiye ko twinjira muri rishuri rero Mose urukundo rw'Imana rwaramuhinduye aba nka Kristo wingingira babi ku Mana maze Mose ahitamo guhanagurwa mu gitabo cy'ubugingo aho kugira ngo Imana irimbe ubwoko bwayo Imana ita ubwoko bwawe Mose nabati ubwoko bwawe ahubwo Mose cyari ikintu gikomeye yanze kwinarigizamuka yibuka ku bwoko bwa Isiraeli atari ubwoko bw'Imana cyo ni kigisho gikomeye turi gusoza indi ngingo tugezeho muri stage ya gatatu imyaka 40 y'ubutayu kuri Mose na Aroni turasoma noneho igitabo cyo kubara igice cya 20 igitabo cyo kubara igice cya 20 turahabona ibintu bikomeye Mose na Aroni bakora icyaha gituma Uwiteka yanga ko bazajya i Kanani iki cyari cyagikomeye ndagira ngo iki kintu tucyumve kandi tuhasoreze cyari ikintu gikomeye turasoma no mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi ku rupapuro rwa 208 igika cya 2 haranditswe ngo none igihe Abisirayeli bitotombaga kuko Bibiliya yavuze ngo iterano ry'Abisirayeli ryose rigera mu butayu bwa Zini mu kwezi kwa mbere ubwo bwoko buguma i Kadeshi Miriyama gwayo
barahamuhamba donc iki gice cya 20 cyo kubara gitangirana n'urupfu rwa Mose kikarangirana n'urupfu rwa Aaron iteraniro ribura amazi bateranira kugomera Mose na Aaron abantu batonganya Mose baramubwira bati iyaba twarapfuye ubwo bende wacu bapfiraga imbere y'Uwiteka bakomeza kuvuga byinshi bitotomba barira bavuga nabi ikigisho cy'ishuri ryo ku isabato kivuga ngo ishyanga mu rugendo gitabo cyo kubara igihembwe cya 4:29 ku rupapuro rwa 89 hari amagambo avuga ngo ku rugero rumwe biroroshye kumva icyateye Mose kurakara bwa mbere niyo yari akimara guhamba mushiki we inde Miriam kandi nta gushidikanya yari agifite agahinda ikindi ni ukumva abantu bavuga amagambo yo kwivubuta nk'ayo basekuruza babo bari baravuze mu myaka myinshi yari ishize nyamara mu maso y'Imana nta mpamvu n'imwe muri izi yari kuba urwitwazo rw'imyitwarire ye turasoma rero mu gitabo cy'abakurambere n'abahanuzi turi gusoza ariko turi muri stage ya nyuma turi ku ngingo none rivuga ngo imyaka 40 y'ubutayu cyangwa se imyaka 40 y'ibigeragezo kuri Mose na Aaron 40 years of test imyaka 40 yo kugeragezwa kuri Mose na Aaron kuri icyo gitabo nakubwiye page 208 igitabo cy'abakurambere n'abahanuzi ku gika cya 2 haranditswe ngo Mose na Aaron abayobozi bajya imbere y'ihema ry'ibonaniro bikubita hasi bubamye Mose abwirwa ngo enda ya nkoni wowe na Aaron mwene so muteranye iteraniro mubwire igitare mu maso yabo kivusha amazi yacyo ubakurire amazi muri icyo gitare aba bavandimwe bari abagabo bakuri icyo gihe bari barihanganiye kwigomeka kw'Abisirayeli igihe kirekire ariko ubwo noneho kwihangana kwa Mose kwaracogoye nimwumve mwa bagome mwe muri iki gitare twabakurira mwamazi aho kubwira igitare nkuko Imana yari yamutegetse yagikubise yankoni kabiri amazi menshi aradudubiza ariko icyaha gikomeye cyari cyakozwe Mose yari yavuganye uburakari yaravuze ati nimwumve mwa bagome mwe ibyo yari yavuze byari ukuri ariko n'ukuri ntigukwiye kuvuga mu bukana cyangwa kutihangana igihe yiyemezaga kubarega ubwe yababaje umwuka w'Imana byagaragaye neza yuko ataragifite kwifata nuko abantu baboneraho kwibaza yuko ibyo yakoze mbere byose yarayobowe n'Imana ubwo noneho bahari babonye impamvu bashakaga yo kwanga amabwiriza Imana yari yabahaye ituma umugaragu wayo iki kigisho kirakomeye Mose imyaka 40 ubwo yari bugufi bwo kuyirangiza y'ibigeragezo cyangwa se yo kugeragezwa kuri we na Aaron memo n'Abisirayeli benshi uretse ko Abisirayeli benshi bari baramaze gupata yari ku mpamvu z'uko bagaragaje kutizera no kwigomeka n'ibindi ariko noneho Abisirayeli kwigomeka kwabo no kwivobota kwabo bimufatirana n'agahinda yari afite nyuma y'urupfu rwa mushiki we Miriam bituma noneho arakara ku buryo wagira ngo yari afite impamvu zo kurakara ariko nagira ngo nkubwire buriya mugakiza nta muntu ugira urwitwazo rwo gukora icyaha ya no excuse na excuse ku cyaha nta rwitwazo rwose Adamu na Eva nibo bantu bagize excuse ku cyaha bagira urwitwazo baravuga bati Imana itini ibi ni ibiki wakoze Adamu ibi ni ibiki wakoze Adamu ati rekare ndarengana atanga urwitwazo aravuga ati ntabwo ari nge ni umugore wampaye niwe wabiteye Imana ibaza Eva ati ibi ni ibiki wakoze efati ndakurahiye ntabwo ari iki excuse nawe aravuga ati no sije atanga urwitwazo aravuga ati sijyewe n'inzoka waremye rero ntabwo byabujije ingaruka kubageraho ingaruka zabagezeho ziteye ubwoba cyo ni ikintu gikomeye cyane tubona n'abandi benshi bagiye bahura na excuse zitandukanye ariko buvani ntukavuge ngo uriya ni impamvu namusambanyije nuko yari yambaye ijipo ngufi ararengana amaso yawe ntiyatabatijwe wivu nta rwitwazo nukavuge ngo uriya muntu ngo nahageze nshonje maze niba amafaranga cyangwa se niba ibiryo by'abandi oya uzibuka umuntu witwe Sawa inzara nawe yari imwishe kuba rero yari afite urwitwazo rwo gusonza ntabwo byatumaga agurisha umugisha byarangiye umuvumo n'ubundi umugeze rero nta rwitwazo rwo gukora icyaha rwemewe kuri Mose rero kuba bari bamurakaje ntabwo yari afite urwitwazo rwo kurakara nta mpamvu nimwe nta rwitwazo n'umuntu azagira nta n'impamvu umuntu azerekana imbere y'Imana dusoma rero nubwo icyaha cyari kimaze kuba ku rupapuro rwa 209 igika cya mbere kumanuka hepfo kugeza gatatu haranditswe ngo igihe bateraga hejuru bati muri iki gitare twabakuriramo amazi bishyize mu mwanya w'Imana nk'aho ari bo bari bafite ububasha Mose yaratagitumbiriye umufasha we uruta byose maze kubw'intege nke za kimuntu yangiza ibyiza yari yarakoze
yangiza ibyiza yari yarakoze. He spoiled, umva, yangije, yahumanije amateka ye meza. Amaherezo umugabo wajyaga gushobora guhagarara ashikamye kandi adafite kwikunda kugeza ku herezo ry'umurimo we aranesha. Muri uwo mwanya Imana ntiyamuhamye abantu bateye Mose. No, muri uwo mwanya Imana ntiyahamye abantu bateye Mose na Aroni kurakara. Oya, ntabwo Imana yigeze ihana abantu bateye Mose kurakara. Oya, target uw'Imana yagombaga guhana ni umuntu witwa Mose na Aroni. Umva none igika cya kabiri, abayobozi nibo bahanwe. Mose na Aroni bari bagize agahinda babona yuko aribo abantu bitotomberaga kandi baritotomberaga Imana. Kubwo kwireba ubwabo baguye mu cyaha batabizi, maze bananirwa kwerekana icyaha abantu bari bakoreye Imana. Uwiteka abwira Mose na Aroni ati, kuko mutanyizeye ngo mwerekanire kwera kwanjye mu maso y'Abisirayeli, ntimuzajyanira iteraniro mu gihugu mbahaye. Bagombaga gupfa batarambuka uruzi rwa Yorodani. Amagambo rero nshaka naya, ntibarezwe icyaha cy'icyitumano, batsinzwe n'ikigeragezo cyaziyeho kandi bihamye uwo mwanya babikuye ku mutima. Uwiteka yemeye kwihana kwabo nubwo kubw'ingaruka mbi icyaha cyabo cyajyaga gutera abantu, atakuyeho igihano cyacyo. Mose na Aroni ndabakunda, bari abantu bazi kubana n'Imana icyo ari cyo, bari abantu bamenye icyaha uburyo kirura, bari abantu bamenye uburyo icyaha kiremera, bari abantu bazi uburyo icyaha agahinda k'icyaha uburyo kamera, bari abantu bazi gutsindwa n'Imana batavunanye, bari abantu batsindwa n'umwuka w'Imana mu buryo bworoshye. Maze igihe bari bamaze kumenyeshwa icyaha cyabo, bamaze kukivumbura, birirambwira muri Yohana 16 umurongo wa 8 ngo ubwo azaza azatsinda abisa bemeza iby'icyaha. Mwuka wera rero nicyo gihe yari ahari abemeza iby'icyaha, maze batsindwa n'Imana. Kuko rero bari abantu badatu batamara n'isaha n'imwe batabanye n'Imana neza, bihana icyaha cyabo. Umva ubutwari bw'abahantu bwari buri, bahari abantu bazi kwemera icyaha bagasaba imbabazi. Erega gusaba imbabazi si ubugwari, ahubwo ni ubutwari. Ibigwari rero burya birangwa no kudasaba imbabazi. Buriya gusaba imbabazi ni ubutwari, kwemera ko wakosheje ni ubutwari. Maze Mose na Aroni bapfukama imbere y'Imana, batura icyaha cyabo, basaba Imana imbabazi, maze Imana yemera kwihana kwabo. Ariko ingaruka z'icyaha ntabwo Imana yazikuyeho, bagombaga guhura nazo. Ayo magambo atuma nibuka amagambo nasomye mu bitabo bitandukanye. Aya mbere yari muri The Review and Herald cyangwa se urwibutso n'integuza ku itariki 8/12 cya 1891. Ni amagambo yanteye kwibaza imbabazi z'Imana n'ibikurikira kuzakira. Aravuga ngo, mwirinde ikibi cyose. Ikibi cyose gikora umurimo wo kurimbura nyiri kugikora. Imana ishobora kubababarira kandi izababarira umunyabyaha wese wihannye. Ariko na nyuma yo kubabarirwa, umutima ugumana ubwandure. Ubushobozi bwo gukuza intekerezo ziboneye bubonwa n'ubwenge bushikamye burasenyuka. Umutima ugumana izo nkovu mu buzima bwose. Nubango baravuze ngo Imana izakubabarira, ariko ahubwo uzagumana inkovu z'ibyaha wakoze. Turusoma mu gitabo cyitwa Testimonies to Ministers cyangwa se Ibihamya ku Bagabura, urupapuro rwa 147 mu Cyongereza. Amagambo avuga ngo, ubu birashoboka ko wakwihana, ariko nubwo imbabazi zaba zanditswe imbere y'izina ryawe, ugomba kwirengera igihombo giteye ubwoba, kuko inkovu wateye ubugingo bwawe zizagumaho. The scars will remain. Inkovu wateje ubugingo bwawe zizagumaho. Mose na Aroni Imana irabababarira, ariko inkovu batewe n'icyaha, batewe n'umwambi Satani yabarashe kubera gukora icyaha, ntabwo inkovu ziri buveho. The scars will remain, inkovu ziragumaho. Igitabo cyitwa Jésus-Christ cyangwa se Uwivuzwe byose mu Gifaransa, page 292 na 296 haranditswe ngo, Uwiteka abasha kandi ashaka guha imbabazi umunyabyaha wihana, ariko na nyuma yo kubabarirwa umutima ukomeza kuba igisenzegeri. Aya magambo ndagira ngo muyumve. Aya magambo atuma nongera kwibuka amagambo Yesu yanditse, amagambo Yohana yanditse mu rwambere rwa Yohana igice cya kabiri umurongo wa mbere. Bana banjye bato, mbandikiye ibyo kugira ngo mudakore icyaha. Ariko ndagira ngo twibaze, mbandikiye ibyo kugira ngo mudakore icyaha. Ndagira ngo urebe muri Bibiliya yawe, urebe ayo magambo uko yanditse.
nusoma uraza gusanga abantu bavuze ngo mudakora icyaha hari akadomo bana banje bato mbandika ibyo kugira ngo mudakora icyaha hari full stop hari akadomo umugambi w'Imana nuko abantu badakora icyaha ibyo hirya rero kuri B ngo ariko ntihagira ukora icyaha dufite umurengezi kuri data wa twese ni ukugoragoza iyi ni by'ukuri uzagikora Imana ikubabarire ariko ingovu zizaguma Mose na Aroni bari hamye Imana irababariye ariko nubundi gihano baragihawe kivuga ngo nimuzigera muja mu gihugu nahaye iri teraniro izo zari ingaruka zikomeye kuko cyari ikintu gikomeye umenye yuko Mose na Aaron icyo gihugu nicyo bifuje igihe kirekire bamaze igihe kirekire ndagira ngo mbibutse nago wari umugambi w'Imana yuko abisiraeli bamara indi myaka 40 batari bagerayo kuko buriya butayu bazengurutse ntabwo rwose byari umugambi w'Imana yuko bakubitiriya myaka bataragerayo oya rero gutinda ubuta buri ibintu iyo bitinze ngurushize kera ruhinyuza intwari kandi urushize kera ruhinyuza n'ari kuzarama bavandimwe iyi bintu bitinze akenshi bikoraho benshi n'uyu munsi bigaragara ko Yesu asa n'utinze ariko nyamara ntatinze isezerano nyamara ibintu iyo bitinze bikoraho abantu niyo mpamvu birivuga ngo ujye ukiranuka ugeze gupfa nanjye nzaguha ikamba ry'ubugingo dusoza rero nagira ngo nkubwire ikintu gikomeye igihe dusoza iyi stage ya gatatu ari nayo ya nyuma ndagira ngo nkubwire ingingo ya nyuma nakubwiraga muri stage ya nyuma ivuga urugendo ruva mu Egiputa rugana i Kanani ndagira ngo nkubwire ingingo ya nyuma ivuga ngo Imana kwitabaro yiyira komeye Imana kwitabaro tubona igitabo cyo gutegeka kwa kabiri igice cya 34 tubona urupfu rwa Mose arapfa noneho Mose apfuye Imana ntabwo tubona abisiraeli baza guhamba reka ahubwo Imana ubwayo yaje kwitabaro turasoma umurongo wa 4 Uwiteka aramubwira ati ngikiriya igihugu narahiye Aburahamu na Isaka na Yakobo nti nzagiha urubyaro rwawe none nguhaye kukirebesha amaso ariko ntuzambuka ngo ukijyemo nuko Mose umugaragu w'Uwiteka apfira aho ngaho mu gihugu kimo wabo uko Uwiteka yategetse murongo 6 muyiteho amuhamba mu gikombe cyo mu gihugu kimo wabo giteganye ni Betipewori ariko nta wuzi igituro cye na bugingo nu iri jambo mu ryiteho amuhamba mu gifaransa muri versi ya Ruise goho baravuze ngo El Eternel dantera daravare au pays de Moab vis-à-vis de Betpeor personne n'a connu son superple jusqu'à ce jour hano El Eternel dantera dans la vallée nuba ngo wite kubwe niwe wamushinguye Imana ubwayo niyo yaje kwishingurira Mose what a deliverance bega mahirwe tujya tugira ibyago hakabahuza gushingura abantu bakaza gushingura rimwe na rimwe ukabura hanije wabura baza kugutabara ariko ikintu gikomeje akubwira nuko umuntu witwa Mose yasoje urugendo neza yakoze icyaha kwerezo by'urugendo Satani yashatse kumwiba ariko ikintu kinejeje Mose ahita yiyegurira Imana ahita yihana icyaha cye ariko apfuye Imana iza kumwishingurira haleluya turasoma Yuda igice cya 9 haranzwe ngo nyamara Mikayeli ariwe marayika ukomeye ubwo yatonganaga na Satani agira impaka nawe intumbi ya Mose ntiyahangaye kumucira urubanza amuvuma ahubwo yaramubwiye ati umwami Imana iguhane rero Satani yaravuze ati no nacumuje Mose ku iherezo ry'urugendo rwe nta kabuza ndamwegukanye iki ni ikintu gikomeye cyane Satani yagiraga ibintu biracyari bya bindi njya nezezwa cyane no kubona Satani aducumuza ariko ntamenye igihe twihaniye Satani amenye yadukoreshereje icyaha ariko ntamenye igihe twiyungiye n'Imana Satani arijya ashobora kuba akikubarira mu mateka ya kera ariko atazi yuko ahindutse Satani yarazi ko Mose akiri mu burakari ariko atazi ko yamaze kwiyunga n'Imana muvandimwe ndagira nkubwire yuko Satani hari ibintu atamenya nabwo amenye igihe twiyungiye n'Imana icyo ni ikintu gikomeye ikibihamya yagiye kurwanira intumbi ya Mose azi ngo Mose apfuye ari umugaragu ibyera murwanyije igihe kirekire akoreshoka byose ngo kuri match final amwivugane ariko ntabwo ariko byagenze Mose apfiriye mu Mana kandi ikintu kinejeje ntabwo Mose ibye byarangiriye aho ngaho ahubwo iyo dusomye
muri mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Luka igice cya 9 twasoma amagambo dusoma ku murongo 28 kugeza ku murongo wa 31 amagambo avuga ngo hanyuma y'ibyo hashize iminsi 8 ajyana Petero na Yohana na Yakobo azamuka umusozi ajya gusenga agisenga ishusho yo mu maso he ihinduka ukundi n'imyenda ye ibimyeru irarabagirana abantu babiri bavugana nawe aribo Mose na Eliya baboneka bafite ubwiza bavuga iby'urupfu rwe urwo agiye kuzapira i Yerusalemu hano tubonye neza Mose na Eliya bivuze ngo nubwo umuntu witwa Mose yashyinguwe n'Imana Imana ntishyingura mu gitaka ishyingura mu ijuru haleluya Mose ntabwo yashyinguwe nk'uko abandi bantu bashyingurwa ntiyashyinguwe nk'uko Aroni yashyinguwe ntanubwo yashyinguwe nk'uko Miriam yashyinguwe ntanubwo yashyinguwe nk'uko abandi bantu twasomye muri babashyinguwe ahubwo ya mana yajyanye Eliya mu ijuru niyo yamwijyaniye kuko ntiyahawe Kanani igaragara ahubwo yagiye kumutuza Aroni atuye na Enoki haleluya kintu kinejeje nagira ngo dusoza nongere nsoze ngusaba muvandimwe Mose yatangiye urugendo neza kandi arurangiza neza ndagira ngo rero twite kuri amagambo dusoze ikigisho cyacu cyavugaga intwari mu kwizera intwari ya 8 yitwa Mose ndagira ngo dusoreshe aya magambo yavuzwe na Abraham Lincoln yaravuze ngo kwiherezo imyaka waramye sizitabwaho ahubwo ikizitabwaho n'ubuzima bwawe muri iyo myaka waramye ndasubiramo kwiherezo imyaka waramye sizitabwaho ahubwo ikizitabwaho n'ubuzima bwawe muri iyo myaka waramye kwiherezo imyaka waramye sizitabwaho ahubwo ikizitabwaho n'ubuzima bwawe muri iyo myaka waramye ubwo rero iherezo ari ryo rizagena rizagaragaza intwari ndagira ngo nkuko Mose yatangiye urugendo neza akarusoza neza ndagira ngo dufatanye n'umunyezaburi Zaburi ya 90 umurongo wa 12 dusaba Imana tuti utwigishe kubara iminsi yacu uburyo butuma dutunga imitima y'ubwenge uko niko gusenga kwanjye nisabira nawe ngusabira ngo Imana yashoboje Mose kunesha natwe idushoboze kunesha kandi dukiranuke kugeza gupfa uko niko gusenga kwanjye ngusabira nanjye nisabira mu izina rya Yesu amen Mana yacu nziza mubyeyi mwiza w'urukundo rwinshi gitare cy'amahanga mana y'ineza n'imbabazi nyinshi mana y'abatubanjirije mana yagiye ibana n'ubwo kubwayo mu buryo bukomeye mana yagiye yihanganira abantu batandukanye abisirayeli ukagenda ubitaho ukihanganira gushinga ijosi kwabo ukihanganira kutizera kwabo ariko bakanga ariko ukabihanganira mana y'impuhwe mana yagiriye neza Mose ikamusindagiza kugeza ubwo yarageze imyaka 120 urugendo rwo karurangiza ari mu mana akiyanuka amabarira kandi ukamwandika mu gitabo cy'ubugingo mwami turagutakambiye kae tuguhungiyeho mwami mana utwuhagire ibyaha byacu udutsembe w'icyane gisa nacyo mwami mana hari abantu benshi batangira urugendo neza ariko ku iherezo ry'urugendo benshi bagiye kubivamo nyamara bigaragaye neza ku iherezo ry'urugamba ntabwo ikizitabwa hari imyaka umuntu yaramye ahubwo ikizitabwaho ni imibereho ye muri iyo myaka udushoboze kubara na Yesu muri iyo myaka ngo ku iherezo tuzabwirwa amagambo meza cyane avuga ngo nuko bagaragu beza nimwinjire mu bwami bw'abatunganijwe herewe kuremwa ku isi kandi nimuze mwe bwabo data hari umugisha muragwe iby'abatunganijwe herewe kuremwa ku isi mwami Imana udushoboze kwegerana na Yesu kandi udushoboze gutura hafi y'Imana kugira ngo twishe muri uwo mwami ku iherezo ry'ibihe tuzabwirwa ayo magambo meza tubisabiye ubuntu mu izina rya Yesu amen.